nabyo bijya binancanga. Ubu se uyu mwana warigitiye? Ubu se uyu mwana wagiye? Niko Jire we. Karame. Ego komanda. Aha. Niko se muhu. Ko ndeba wigunze. Uri aho ngaho uri na wenyine bimeze bite? Wese byakugendekeye gute kandi? Mfite ikibazo. Umva, tugomba kujya ku isoko, mu iduka, tukagura imyenda, twarangiza tukajya hehe sasa? Igisenyi ku mazi. Aya mafaranga tutayaririye ku mazi, nta kintu twaba dukoze. Urabyumva ute? Chéri, ntubyange, ntiwange ko tujya ku Gisenyi, mbabarire. Oya, reka nkubwire chéri, wumva nanjye ikintu nkeneye ni ukwishima. Cyane. Kuko ruriya rugo rwanjye nabagamo, ubundi njyewe nari meze nk'ikizi, nari meze nk'imfungwa nyine. Imfungwa ntabwo nari nzirikiye mu rugo, ariko nyine meze nk'imfungwa, umuntu utabona icyo ashaka. Ariko ubu niba ugiye kujya unyitaho ukampa icyo nshaka, c'est vrai. Ukwiye kumbaza ahantu usari. Ese ndamubaza? Ukwiye kubimbaza. Ejo ntabwo nabasize ahangaha nigende mu murima hariya. Nagiye kwihingira, ntabwo nabasize ahangaha wowe na so. None ubu Mbese muramubaza. mbese nazanye murumuna wa papa nkamwinjiza mu Ariko muhaye njye- karibu. Uvuga ko mbaza so, ejo naragiye nkagaruka ngasanga umurambo ugaramye ahangaha. Urumva nta kibazo mfite? Ubu nabwirwa n'iki ko so atari cyo cyakujyanye? Papa ntabwo yakora ibyo bintu. Kuki atabikora? Ntabwo, wapi, ntabwo. Je, wumva nkubwire. Niko ye, reka nkubaze n'ikindi kintu. Izo Mbona mbiri muri zahura. So anyweramo hano amazi. Ntabwo kiba mu cyumba. Si cyo nyweramo amazi? Ko nagisanze ahangaha, niba so atabifitemo uruhare. Kiriya kirahura niwe wakimuhaye. Nta- Ni wowe wakizanye? Wapi, ntabwo twakumvikana. Ese njye Wowe wakizanye se? Nagiye kuvoma, nava kuvoma nkajya gukina umupira n'abandi Umva bantu. rero nkubwire. Vanaho amatiku. Ibya so sinkeneye no kubyumva. Tona kino kitu giteye. Oya. Gira vuba vuba. Waze se tukajya. Ngiye kureba uriya muhungu, ndebe uko ameze, na nisa sindamenya kureba. Reka tujyane ku muntu. Oya, ntabwo tujyana. Weteka ntiyenge kureba. Oya, ntabwo Wambabariye. tujyana. Oya, ntabwo tujyana, ahubwo weteka. Dore n'isafuriya. Nanjye ngiye kureba Mucyo, ndebe uko yaramutse, hanyuma ubwene turaba tugiye gutanga. Kogera kwa Vana. Nanjye Bityo umuhara. Umva Jire we, Karame. gerageza nsange warangije ibyo bintu. Ni amavuta ahubwo nsigiye. Ngiye no kureba uriya muhungu, numva rwose njyanye inzara pe. Amavuta. Hanyumvira iki cyanara. Genda urebe hariya munsi y'ameza nahasize ibiceri, ugende ujye kureba amavuta. Sawa, urasanga bigiye. Sawa. Ariko mana yanjye, kuko nk'ubu murumuna wanjye abaye yapfuye, kuko sinazazibandwa nziganisha ye Jessica. Ibi ni ibiki mbona? Ahaha, ibintu byakaze none. Tekereza nawe aramutse antengushye, urugo rwanjye ndarutaye. Anyway, abana banjye ni uko, nanjye ngomba kumenya deal zawe zose, ko nawe ejo hari igihe ushobora kuza ukana hano nkanagorwa bakanamfunga. Undi simbaye igicucu iyo mbyihorera, kuko ncukwe n'indaya. Oya, reka mbyihorere. Do mama. Ibi ni ibiki ndi kubona? Ubuzi ibintu byambayeho. Mama. Wa mugore wanjye nasanze burya yamushugunya. Ntananyumva ahubwo umugore wanjye wese, mana yanjye. Ariko nta kibazo. Jessica, ese ibyo kurya ntabwo biraboneka? Baby, ko watinze si kandi bimeze bite? Aho ngaho ubwo nakavuye guhinga. Zo ya bagutera y'umwana. Buriya umugore utinyuka agasiga umwana we. Yababa we, ese zo ubu turabigira dute? Ubu nanjye nari ngiye kureba wa muhungu, none se ubu ndabigira nte Ariko zo? byarangiye mana, ni nari mvuze ngo wenda muzane aha ngaha. Ngwino tugende tubanze tuganire, ngwino. Tugende ndamuguhera hariya, nta kibazo. Ibyo kurya niyo wanjye, ubundi uba wanatinze. Ntabwo natinze pe, azana isahani. Ah, ko noneho si ukuntu umeze, wahise ukenyera n'igitenge. Ese sinabaye umugore? Okay, wabaye umugore nyine, wabaye umugeni. Nabaye umugeni. Jire we, Jire! Urazana gufasha umwana. Jire, nzanira agatebe hano. Kuva ejo umwana arira, kuva ejo na nijoro umwana yaraye arira. Ya. Ushobora kuba utegura neza. Ibi ngibi iwanjye se shaho, reka da. Birasa neza. Nyaruka imvura mu kibuga. Bo baby, kanegera hano, njye sha numva nari nanashonje. Ngaburira se sha, n'ubundi wampaye kake, ariko Umwana arira n'umwana yaraye arirana n'isahani, mvuze Mbega ngo abagore bo muri ino minsi! Baba we, mbega abagore we! Ubu uyu mwana uramugira ibibazo. Byancanze. Uyu mwana uramugira zo, byagenze gute? Mbwira. Niva mu murima. Ngaho icara, dore wanahungabana. Enda cere cere wowe. Amata se yayanze. Baba we, zo byagenze gute? Icyo kurya yacyanze, icyo kunywa yacyanze, ararira ahamagara nyina. Ese uyu mugore yagiye hezo? Dore mama. Ubwo navuye mu murima urazi naho nagezeyo ngasanga umwana ari kurera wenyine. N'umwe mukuru we nabwiye umuturanyi namubwira ngo Mbega umugore, mbega umugore, mbega umugore! Akira dusange mama, akira. Baba data we, mbega umugore we! Ahubwo se wenda Ibi bintu turabigira dute zo? Dore n'amata yayanze, yonkaga. Iyo. Baba we! N'amata. Zo uyu mwana ko arimo turabigenza? Yonkaga. Ariko mana, abagabo bo muri ino minsi, abagore bo muri ino minsi, ubu ni uko bimeze. Ati nawe mbanze ngo kake. Oya se, nari Ntabwo ndabanza ndiho. nakoze, ndakwishyura, sawa. Chéri, akira. Chéri, uzi ukuntu nari nshonje? Nyine mbona kutaba. Nari nshonje kabisa, nkotangiye kujya ibintu aho nkabona ko ari nayo myenda mfite yonyine nazi. Ah, imyenda se, imyenda mu kanya turaje tugire iki si ubundi wakaba ntabwo wakabaye waramuborotse. Uzi se ari ndahura? Si umugore wawe se? Aha kanirire. Aha. Ni ukuvuga ngo Najyana niwe urimo ushaka kumpamagara. avange nawe. Nyine niwe urimo kumpamagara, ariko ntabwo namwitaba. Nimba ahubwo muboroke. Chéri, reka nkubwire, hari igitekerezo mfite. N'ubundi kurya byo turarya. Shyiramo akadege. Umugore barimo arashakisha amakuru yanjye, harimo akadege. Shyiramo akadege mu Bo chéri, mva mubwire rero, sibyo? Umva nkubwire, uretse tugomba kujya gushopinga. Kuki? Umva, tugomba kujya gushopinga iki icyawe, amafaranga turayafite. Umva, tugomba kujya ku Gisenyi tukarara nko muri hoteli, tukamarayo n'icyumweru byibura, icyumweru cyose. Vuga ngo turahera i Kigali. Tudasohoka. Turahera i Kigali, chéri, turahera i Kigali, urumva? Aha turagenda i Kigali tumareyo iminsi ingahe? Harya ntuzi kubyina? Ndabizi, ubwo dufite amafaranga, aho hantu hose tuzaba tugenda tuzaba tuba duhura n'abakobwa. Wibeshya gato gato. Hey. Ukankora nk'ibyo ukora, oya, buretse kunamira. Kirakira gwe, umbwire ko naguhaye, mbese ntabwo ngomba kuguha keya. Umva nyine, ntihagire umukobwa umureba duserera. Aho muri byo ntabyo nzakora, hanyuma Ntufate unshinge. Nongeye ntabwo ibyo nzabijyamo kuko uranyuze rwose, urampagije. Ni nayo mpamvu nemeye guta umugore wanjye n'abana, nkata ibyanjye byose. Chérie, buriya nubwo umugore wanjye ubona twananiranywe muri ubu buryo, ni nanjye wamunaniye kamere, kuko jyewe umugore wanjye buriya nubwo yibanda ku mirimo n'urugo rwe nyine, kwita ku muryango, buriya aba azi ngo kenshi mba ngiye mu kazi kandi mba niyizi iwawe twibereye mu buriri. Urumva urimo unyihatira bya keya, unyikubitira bya massage byo mu bituza, umugore wanjye arangwa yagiye mu kazi amangamanga, ari aho ngaho nyine ameze gutyo gutyo, ameze nk'imifuka Wara umufe. yasamye nk'imifuka y'ishati. Ariko Jessica, reka Ndabizi. mubwire. Umugore warakaye, Satani azamuka akaza kureba ko umugore w'umukobwa, niyo mpamvu Nagatangaye nawe, urabizi ko ari bagenzi bawe. Niyo mpamvu rero tugomba kuba hano mu bwihisho, abaturanyi ni abaturanyi, tugomba gusabana Icecekere nabo. ko nabonye zino ngo ziri hano, buriya ntabwo nta bantu bakuze bari muri kano gace. Njyewe muri he nabo wari wabona nsohoka mu cyuho? Ko nzi ko mwebwe abantu mukora kariya kazi muhura n'abantu benshi, hari igihe wasanga banakuze. Ubundi akahe kazi? Njyewe ntabwo nyikora akazi. Nabyibaza. Nta muntu nta tuziranye. Bo chérie, mva mu Ahubwo wowe. Noneho rero reka nkubwire. Munyinjira mu Tudatinze muri iyo, chérie, ibyo kurya urabizi Tujye n'ubundi nta gushora. kibazo. Ino nzu urabizi twayishyuye umwaka n'ibintu Cyane. birimo hano byose uko ubibona. Cyane. Tubizi, reka tugende, amafaranga aracyahari, tubanze dushopinge. Mu kuva mu gushopinga tuhita dushaka uburyo ki ejo twajya Igisenyi, sibyo? Ku mazi tubanze turye isi nyine, sibyo? Umva. Hantu Cyane. uzajya nyine uzasanga bya byana nyine ukuntu. Ah, utangiye ibiki? Nabyihoreye, ariko si nyine wese tuzaba twajya. Chérie, kaba nta n'ubwo wemerewe no kureba ku ruhande. Ya. No kuri toilette nzajya nkwerekeza. Nta kibazo, noneho Ukajye kwambara. Bébé, genda wambare. Kuko njye hari utwenda nambaye. Hagati aho size imbuto. Ah, ngaho ijya bona. Ibintu by'ibiseri bigezeho rwose, urabizi ko n'igitoki nagikundana, nabikubwiye. Ubundi igihe nkunda ikintu si ubundi Nuko chérie, aricyo cyoroshye guteka. Nimugoroba, kuba ko tuzajya Igisenyi ejo nimugoroba, waje kuntekera ubugari. N'ubundi turateka ibintu byoroshye. Uze kugenda bitari witsimbatsimba ugera ku gasantere ugureyo n'ikiro cy'inyama. bwangiza. Ahubwo ni ugushakira ingofero. Ingofero akaba ariyo nzajya nambara. Baby. Sawa. Aba yitegure vuba tugende. Wasize n'umunsi umukobwa warasinda no mu muhanda nta n'umwe ugira iba. Njyewe nari nje kukubaza ko Jessica yaba ari mu rugo. Ariko wandayewe nawe, ndakwiyamye. Urambaza Jessica, ndi nyina, ndise ndi iki? Ndakwiyamye n'undi. Umva, njye nari nje kwirebera Jessica, none ndabona wasinze. Wambwiye niba ari mu rugo nkajya kumwirebera. Umbaza Jessica se ngende? Ubu abana b'iyi minsi babaye bate? Ndi iki? Urase ntabwo mubana Larissa? Ubu kuko umuntu w'inkumi nta soni gusinda ku manywa. Ndebera ni ukuri kw'Imana ukuntu udandabirana. Urumva imyenda yose washimye nta kibazo. Waguze agakapu waguze? Sininde urimo kumpamagarara? Ni wa mugore gusa. Ubundi umugore afite ikihe kibazo? Yanditse kwe, yanditse. Waragira umva, sinakubwira ngo umugoroke, wamugorotse. Ubu tuzaba turi Igisenyi ku mazi aduhamagara. Chérie, reka nkubwire, kumugoroka rwose, reka nkubwire, byananiye. Ndashaka kumenya niba uriya muhungu yanapfuye. Yapfuye. None se urashaka kujya kumushyingura se kandi? Sinuzi ko ari murumuna wawe? Wiyame, muboroke, yapfuye. Reka abapfa ngo bapfu babo. Wasize utamwishe se, cyangwa urashaka kujya kureba ko wamwishe wamwishe? Banza reka twifatire imyenda, twigire Igisenyi kuryoshya ibindi. Muboroke. Chérie, ntaribi. Sawa. Banza ufate igikapu hariya, banza dufate igikapu, banza dufate igikapu. Zo, icara. Icara uruhuke, tujye inama. Cyane, ndabona. Zo, reka nkugire inama. Ngiye kumuhoza. Reka nkugire inama. Abagabo meze ibyo nawe ndimo, nta kibazo. Ngaho ugenda ujye mu mirimo yawe. Ariko mana we, mbese ingo zo muri ino minsi! Buriya reka nkwereke. Nari nzi ko nijye ndi mu ngorane. Ashobora buriya ngo azi ngo aramimye. Afite umwana wanjye ahari. Sinabikubwiye. Afite umwana wanjye Sinabikubwiye ahari. urugo rwanjye. Ntabwo nari nzi ko nawe uri mu kaga Ni nkawe. ukubona abantu ngo ni mu masura meza gusa. Baba we, uyu mwana, uyu mugore turamukura Ariko izo. ariko aranamukiye we. Uyu mugore turamukura. Reka nicare mbwire neza, ibintu byawe ndabona binyobeye. None se zo, bimeze gute ko mbonye uje uhetse umwana, uri n'umukobwa? Uriya mukobwa se we nubaye? Reka nkubwire ibyanjye. Kuva ejo mva hano, nagiye nsanga abana bari kurira, bari ku muturanyi. Ndicara, ndabanza ndareba neza, mbura epfo mbura ruguru, kuko nari maze kubaza umuturanyi ateze abana ko bari kurira hano, nyina w'umwana ari hehe? Arambwira ngo ntawe uhari. Si ntawe uhari, yagiye asiga abana. Nawe yabonye abarambika aho ngaho arigendera, kandi ngo yagiye yambaye neza. Ubwo yagiye hezo? Ubwo yagiye kuwo mugore atari Ubwo itonde uze wumve ikintu cyambabaje. Njyewe nawe nafashe n'umwana, ntangira kugenda hendahenda, mvuga ati wenda ngo umwana aragira araceceka. Umwana arakomeza arayanga guceceka, niko kwifata. Mbonye bwije, njya kuzana amata, ndavuga barashonje, kubera ko nagombye kujya inyuma iyo ngiyo, ahandi hose zari zabuze amata, nabwo yaganze. Ndaryamye, ndavuga nti reka wenda nanjye nire gukingaho agihari buze rukingura inzu nize, dore da ko bimirijwe imbere. Burinze bucya, bucya mu gitondo nawe ndeba umwana akomeje kurira. So, ntabwo Kurira, yatashye? Nanjye niko ndi kurira. Umugore ntiyatashye? Ii. Data yabaye kabwera we. Ah, upfa. So, yaraye hanze. Mbonye bincanze, niko guhamagaraga mu rugo, ndababwira ati rero mbabare munyohereze mushiki wanjye aze byibura mfashe n'umwana. Baramwohereza. Buriya dukubitanye hariya, nawe ari kuza. Yesu. Metse umwana, avuga uriya ni mushiki wanjye. Rero wari uri kumbaza ngo uriya mukobwa, uriya ni mushiki wanjye. Ariko wumve ngo ahantu ibibazo bigejeje muri njyewe, ntaho namenera nkubwira ngo ndi muzima. Ntumva nasaze, ntumva nanjye ubwanjye natuje, umutima uri gusimbukiraga hejuru cyane. Hey, ahubwo ikintu nakwisabira basi umunsi wonyine, umbabarire rwose, umbabarire, unyumve, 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 unsengere. Nicyo kintu cyonyine nagusaba, unsengere gusa. Baba we, ese zo, ko numva ubundi ibintu byawe byenda kumera nk'ibyanjye? Buriya ntabwo uzi ejo cya gihe ukuntu byagenze? Si wabibonye? Sinasanze ntumba ahangaha? Burya kuva cya gihe kugeza uyu munota, nanjye umugabo wanjye ntabwo araza. Ntabwo arataha. Nawe sinzi iyo ari, nawe sinzi iyo yaraye. Nimba yagiye muri za kabwira nakubwiraga za ndaya ze, nanjye ntabwo ndamenya ibyo ari byo. Ubwo nari mvuye mu rugo njye kureba wa muhungu ngo ndebe ukuntu yaramutse. Ubu nta makuru ye mfite, nta n'umuntu agize ikintu ambwira niba akiriho, niba yamaze no gupfa. Ubu nanjye ntabyo nzi. Zo ibi bintu ndabona bitoroshye. Ibi bintu ndabona bitoroshye kuko njyewe hari ikintu kimwe ndi kubona. Ndi kubona uriya mugabo wanjye ashobora kuba ari inyuma y'urupfu rw'uyu muhungu. Yapfuye none wa Ntabwo mwana. mbizi, sindabimenye. Buno nari ngiye nkubitana nawe uhetse umwana, ndumirwa, ndavuga ngo reka nze mbanze ngutege amatwi none ko numva ibibazo byawe bitoroshye, byenda kumera nk'ibyanjye. Ariko ibyawe byo birarenze da, birarenze kubona umugabo ahetse umwana. Ariko wenda uriya Ni ikibazo pe. wenda uriya yanapfuye Ni twanabimenya ikibazo. kuko batubwiye. Data we, mbega ingo zo muri ino minsi. Batubwira, ntabwo bananirwa kutubwira. Mbega ingo zo abagore bo muri ino minsi niko bameze. Uzi ko twebwe mu gihe cyacu nta muntu watinyukaga gusiga umwana? Ariko mbega abakobwa Gusa bo ubu birabareba, ntabwo ubu bikibareba, wagira ngo bahanzweho Mbese n'abadayimoni. nkwereke ukuntu umugabo wanjye ameze nk'iyo kabwera yawe, niyo yabaye indaya bya burundu. Impamvu ugiye nemeza yuko biriya bintu byabaye ejo hano mu rugo rwanjye, umugabo wanjye abifitemo uruhare. Uzi impamvu? Umwana wanjye witwa Jire, waramubonye, wa muhungu wanjye. Ndamubona. Uramuzi? Ndamubona. So muzi? Ntamuyoberwa se? Njyewe yarambwiye rwose ati uyu data wacu namusiganye na papa. Wabyumvishe neza, namusiganye na papa. Ikindi kandi, ikindi kimenyetso nabonye, hari ikirahure ise ajya anyweramo amazi. Icyo kirahure kiba mu buriri bwacu, nta n'umwana wapfa kugera mu cyumba. Icyo kirahure nasanze uwo muhungu aricyo yanywereyemo. None icyo kirahure cyazanywe nande? Niba umugabo wanjye atarahari, icyo kirahure cyazanywe nande? Urumva umugabo wanjye adafite uruhare? Urumva umugabo wanjye ibyo natabizi? Urumva atabizi? Uriya mugabo agiye kunkoraho, agiye kunsaza neza neza. Ngiye kuzaturumbuka nanjye isare, ngiye kuzaturumbuka isare kwa muganga. Ni ukwitwa Ntabwo mbizi. Ni ukwihangana. Ese ubu tubigire dute? Oya, njyewe Zo ubu tubigira gute? ndi gutekereza. Mbega ibirara we! Alexis, Ah, cyabaho myaka myinshi. Dina, biteze. Ye, kome. Biteze. Iminsi myinshi. Bimeze neza. Meze neza. Ahangaha se? Hano iwanjye. Bimeze bite, Dina, none se? Sha, narebe. Eh, Mbona usa neza mwa. Abyihore man. Sha, wiruka kera nta kigenda byaranze. None ndabona Wowe naciye nk'imyaka 10. 10 yonyine mwa, ko numva ari kera. Iki gipangu se mbona kidasanzwe? Sha, ni mu rugo niho nibera. Dina, umeze neza kabisa. Sha, ntari. Umugabo se? Ubona umufite biragaragara. By'abagabo wana. Eh? Ibintu by'abagabo stress ntabwo ngenzi koza. Dina. Dina, none se? Ubona tu? Eh? Njye byaranze. Ese ko mbona mwana umeze neza? Reka njye byaranze sha, byihore. Ubwo byanze bigiye bari kukunoza. Byonyine irebe. Ka gatwiko nyine nawe urabyumva. Oya, ntabyo gutwika none se. Ya. Se nturashaka umugore mwana? Yihore, uravuga iby'abagore, uzi umugore nini namukura he? Niba barabuze n'iki gihugu abagore barimo. Yihore, nabuze icyana ngaho se nkaragasha. Ubu se reka tuvuge ko nta mugore da, se nta n'umwana? Ko nzi ko watwikaga kera. Usibye n'umwana no gutera inda. Abe. Rero nawe uranyishe ntabwo byakunda neza, ndakunda. Aho se samu nkubita ku kantu. Ase mwa. Nkubita pase, genda ishakira icyana kandi gituje. Nkamutetesha ubundi akagenda akigwiramo. Se Uraryoshye ariko. Ariko ndibutse. Umwana akwiye. Aho rero yaje. Ubundi nibaza ikintu gitumye utarabyara izi sawa. Ko nari nzi ko ari wowe se shaho, none Oya, nkambona. sha, nta byangiye. Njye ntabwo nakwiteza abagabo. Reka nkwereke. Mfite umugore hariya. Umugore ntabwo ari umukobwa. Afite akagabo ariko we ntabwo avuga. Kamufashe nabi kandi yavuye mu rugo azi ngo agiye gushaka nyine bimeze neza. Ageze yabona umugabo ashaka nta kigenda pe. Nta ka make-up, nta rwara rwiza. Mbese ubuzima bwa Ni umugore se? Ni umugore afite Se mugiye n'umwana. kunkubita icyana kikiri gitoya. Oya, shaka. Rwa rundi ruri muri za 18. Rero ikibazo cyawe ni iki? Njyewe ndavuga ko ngiye gushaka umwana muzima. None kuko ari wo muhungu aba wabyangira. Bo ntacyo, ngaho nkubita nambaye rero njye ndamwihamagara bigende bitawuka. Ari tayari. Njyewe ibiceri ndabifite, ikibazo ni ukuba umubebi nyine. Nyine ntunzi. Njye ndakuzi kuva na kera. Mapase yawe ni yandi y'umuriro. Atwika imyenda. Zana hano ngo nkubite nimero hakiri kare. Kampereze, kampereze. Ako nizere kutambesha mana. Utangiye kuntegura. Dina! Urambona? Ndakubona. Ngenda nisobanukiwe mwana. Umpaye nk'icyana Nta gisa bintu nkawe noneho. Nta bintu byo gushaka Ni abagabo. mu bicu. Oya, wendenze ubwiza atabona. Cyane. Niko nyine yahuye n'akagabo k'amafuti kakamucupiza mwana. Akira ahubwo yemeza itarabyemeza. Ukagabo se si uguhita nkakuzaho? We umva numufata neza se nubizi, abakobwa turoroshye. Umva se mani, kubera ko hari ahantu ninjiye rero, ukuntu baby muhamagara ari tayari twahura nonaha. Wamaze reka nguhe Njye n'izanjye mbashaka ahubwo. ibintu biri faster, faster. Uzampamagare mwana, sinzi ko twari inshuti. Yawe yimwe. Uzana nkukubite n'izanjye. Ndagira ngo uncike kandi nari nkubonye mwana. Dina, nzagutama akantu, uzi icyo cyana nawe nkibonye. Ahubwo utanguriye si ubwo wankira. Ninjye nahita mukuramo umugore reka. Narusenya. Njye nahita mukuramo n'umugore sha, wenda ugasanga nanjye nigiriye umugore mwiza. Umva ko mbona nimero yawe tujye tuvugana. Sasa rero Sha, Dina. ndabona usa neza. Mani, njyewe ibiceri ndabifite n'akazi nta kibazo. Warahiriwe mwa. Muri iyi minsi uduceri ndadufite. Wowe n'ibicamo gusa nizeye ko uzantamo. Nta bintu byo kuzana byaremeye. Umva nkurabure, ni njyewe ubikubwiye, sibyo? Njye nta nazakwisangira. Naho genda. Tukabibyina, tukabinywera, buri kimwe cyose. Dina, right, reka ndebe icyana nyamagana, ndahita nkubita nshwanyaguza, sawa? Oya, nta birenze wowe. Sawa. Zo rero reka mushiki wawe aba agumye hano n'umwana, nanjye nari ngiye kureba uriya musore ngo ndebe ukuntu yaramutse, hanyuma nawe ugende ujye mu rugo, ugende urebe ko iyo kabwira yawe yaba yatashye. Hari igihe wenda yaba yatashye, kandi ubaze n'abaturanyi, ushaka amakuru mu baturanyi, barakubwira uko bimeze. Rero kandi mureke mubanze murye, sibyo? Nari mbwiye Jine ngo atunganye agatoki hano, mubanze murye, uve mu rugo utariye n'abana. Hanyuma nanjye reka ngende njye kureba bariya, njye kureba uriya muhungu ukuntu ameze. Ariko ikindi zo, reka nkubwire n'ikindi kintu: uri gushaka amakuru, ukamenya n'amakuru y'umugabo wanjye, uhita umbwira, wabyumvise? Kuko njyewe umugabo wanjye ntabwo nzategereza RIB, njyewe nzamufungisha mbere y'uko RIB iza, wabyumvise? Ntufite telefone? Oya, ndayifite. Uhita umbwira uyabonye, wahita umenyesha, njye nahita nkwereka ukuntu nta mikino ngiye mfitanye n'uriya mugabo. Wumvise? Nawe gerageza ugere ugende urebe, ushake amakuru, kandi ugende witonze nk'umuntu ufite ubwenge, wabyumvise? Neza amatwi rwose. Ugende nk'umuntu ufite ubwenge, ntuze kubura ubwenge. Ariko nk'uriya mugore uko musanze nko mu rugo namwica bagahita nanjye bajya kumfunga. Ehehe, RIB ntabwo uyizi, bagufunga. Ikajya kureba Ahubwo wowe umwana wanjye wowe adahogora. ushaka amakuru, urumva? Wowe ushaka amakuru, hanyuma nyuma yo kumenya amakuru urabona icyo gukora. Baby, cheers. Wahungiye kuri niyo? Meze bite? Ya, ndumva hari twakigendera nabi. Ariko hagati aho ngaho bamushyira ikirahure hano, mbwira akantu, banza uhaguruka umuhobere yewana kabisa. Fresh kabisa. Twakigendera nabi, sibyo? Izi nzoga zo nta ribi, baraza kuzikura. Kamutwaze, kamutwaze. Tansiga, tansiga baby, tansiga. Right now uyu munsi noneho ni njye kabisa, ni njyewe. Kamanzi. Cyane noneho. Tari. Ariko njyewe mushyitse gutya gakeya nkamushyika namuhinaye namuvunagura. Ni wowe wundi nawe. Ariko zoreka nkubaze, umva. Ariko Nkubaze. Reba umuntu uhahira ngaho, ndazanaga amadegede, ndazanaga igitoki, ndazanaga buri kimwe cyose. Reka nire gutera amagara mu rugo rwawe. Zoreka nkugire inama. Baby, ni wowe wanjye wundi. Wabona none banza witegereze, urumva? Mbega ahantu heza harangete amarangi, amakaro manje cyane wanjye, umva urarenze ubundi. Nyine mvuga ngo genda umugabo. Umva, uri umugabo, reka wa mugabo. Kariya ni agaki? Ni ingirwa ki? Wa mugabo uza ahantu Vuga ngo ni gafirimbi wawe uri aho ngaho wa firimbi. Uza ahantu hanuje ni igihuru. Wariye, wariye. Mugabo, mana yanjye. Baby, welcome, welcome, welcome. Mbega igitanda, Yesu! Hey! My goodness. Baby, ko utarimo kuza? Ndaje, mfite ikihe kibazo ko njye nakwitaho? Sore wanjye, izuba ryanjye. Ndaje nkwiteho. My ntugire ikibazo. goodness, ariko ukuntu ususa na bikeya, mana yanjye. Ye! Eh! None se ubu buranga ndashaka mu ishuka basi. Be, jyamo, jyamo, jyamo. Ye! Eh! Ah, ni wowe ubundi.